uriya diaspora ko uramukunda mugani w'abantu cyangwa ni visa wishakira n'amafaranga niki Shasa mana bivuze kenshi ariko nari kambikubwire n'umunwa wabo wonyine watumye kugenda bipfu aba diaspora ico myiza acyane aba diaspora rero ngo barakaze akeshi hari abatipe umutipe ushobora kuvuga ati ngiye ntago nashaka umugore tutari twaryamana ngo banze numve ko nzabishobora nyine wabanza ko kukamwanga ukareba wabona byanze ukagenda ukamuha azabanza mpimbabazi kuko na mu bukwe bwagira no kugira nzemeza abantu nako musabye uburenganzira Samantha zigomba kunyambarira harahiye koko urabona karo kababi amashami ariho nje n'umugabo wanye na Samantha babiri munini ko sama bundi reka nkubaze kuki ubona neza nesheri ukankopera kwera impamvu watutse kirosoni yihe wenda ibyo tubyirengagiza nsubize kuko twahanye imbabazi byarangiye kandi kindi aba diaspora numva ngo bakunda gusambana hari abantu njye mbona bakana amafoto y'abantu bambaye ubusa ni ikihe kintu yagukoreye mu buzima cyatumye uvuga ati kabisa uno muntu arankunda Gasaro TV abakunzi ba Gasaro TV tubahe ikaze merere impande ndetse tunabashimira mwese mwakoze subscribe no tarayikorana umwanya mwiza nibone ibigano byacu ari byiza ndabasuje cyane rero abari mu Rwanda East Africa ndetse nabo nakibagirwa abantu bari muri diaspora no kuri nanjye ndabakunda nkuko mudahwema kugaragariza urukundo kugira ngo rero mbabwire ngo ushaka indirimbo nziza ukunda indirimbo yitwa Nduwiwe indirimbo ya couple nziza cyane ya Letitsa ndetse mugabo yitwa Juma batuye muri Canada muraza kumva muri background ndetse nzi ko iri bufashe imitima ya benshi kuba yisanga no kuri channel yabo yitwa Letitsa ndetse na Juma ugakora na subscribe ugasharinga na comment nkuko mubibona rero tukaba uyu munsi turi kumwe n'umukobwa mwiza cyane Fanny n'undi mukobwa mwiza Samantha aba bantu rero benshi mwakomeje mumbwira ngo nzabahuze ndetse navuga ngo ibyifuzo bya Samantha narabyubahirije kuko niba mpaye ubutumwa ko nzageza kuri uyu mukobwa Fanny tuguhaye ikaze murakoze cyane amakuru meza Samantha ngo ikaze murakoze cyane amakuru meza umeze neza yego muhuye na Fanny byakire gute kuba muhuye nyuma y'imirwano ikomeye je mbyakire neza nta kibazo Fanny wo byakiriye gute narabikubwiye ndagute gusa ni Samantha aragushaka ariko uyu munsi wenda sindi buhite nkubwira ataragushakira iki kuko niwe uzi ikintu agushakira arasa kwivugira ni mukuru we wabyakire gute ndetse witabiriye n'ubutumire bwacu je nta kintu bintwaye mutabire ubutumire nkuko wabimbwiye kuba rero ndi kumwe nawe duhe nta kintu bintwaye hanyuma Samantha afite fiancé n'umuntu wita Fanny afite fiancé ariko sama hari ikintu bavuze muri comment ati werekanye umukunzi wawe wa proud ye kubera ko Fanny nawe yerekanye umufiancé we oya ntago ariko bimeze babifashe uko bitari namwerekanye ko nari mufite ariko wamwerekanye ngaruko ngo umuntu bita Fanny nawe ngo yamaze kumwerekana oya kuko umukunzi wanjye akunda gukora akazi ko mu ntara ntagakunda ko bari mu mujyi wa Kigali nicyo wenda cyatumye ntinda rero kirya gihe tuvugana muzana hano aza hano nuko aribwo yarabaye ari hafi yari hano i Kigali ntago ari ukuvuga yuko Fanny yari yabanje kuzana umukunzi we ntago ari byo Fanny benshi bavuze ko Samantha yerekanye umukunzi we kubera akugendeyeho wewe wabyakiriye gute wabibonye gute je nta kintu byantwaye kuko nawe ntabwo yaba adafite umukunzi uko nagushoboka kandi ko yaramwerekanye ubwo nicyo gihe cyari gihe cyo kumwerekana hanyuma hari benshi wenda bavuze ati umuntu wita Fanny yakubise Samantha kiragiye ati Samantha yari yiringiye ko wenda ari buneshe Fanny ubundi ndakubise undi sama hagati yawe na Fanny kiragiye nubwo byari imirwano itoroshye ya ninjoro ngije byarangiye sinshaka ko tubigarukaho Fanny benshi baravuze ngo wakubise Samantha simbize abantu babona ibintu bitandukanye kuko buri wese abibona mu buryo bwabyo ariko naga nimwe bakubigaraho ko birani byahahise ahubwo icy'ingenzi tuganire ku cyatuzanye uyu munsi biriya ntabwo twakuteraho comment urabona iki kintu Samantha yahindutseho nyuma y'uko mutandukana we nawe cyane ntabwo nakibona ashobora kuba yarahindutse mu mutima cyangwa we niwe nyine wiyizi ikintu yahindutseho kuri we buriya ibyo ntabwo nakimenya
hanyuma sama nihutishije ikiganiro warambwiye ati ngiye buzamuzi na Fanny wenda hari ibiganiro bimwe na bimwe wagiye unabivugamo icyo duheruka gukorana uyu munsi rero Samantha nk'umuntu mukuru arasa kwivugira ikimugenza ndetse nanamubaza umuntu bita Fanny wamutumye kubera ihe mpamvu. namutumye ku mpamvu yuko hari ibyo nifuzaga yuko dukemurana hagati yanjye nawe bitari bimeze neza niyo mpamvu yari yatumye mutumaho. Yego nta kibazo ndaza kuguha mikoro uraza kwivugira umuntu mukuru. Yego. Okay, ni byiza cyane kuba ateye intambwe Sama akaza kunsaba imbabazi kuko nta muntu n'umwe bitabaho. Nanjye nakoze amakosa menshi cyane nsaba imbabazi nabonye uburemere bwabyo babanje no kundushya cyane kurenza uko n'abantu babitekereza ariko imbabazi ndaziguhaye ko nari mbizi neza ko ibyo uri gukora nanjye nabiciyemo vuga ko isaha n'isaha bizagera nyine ukabona ko wibeshye nk'uko nanjye byagenze kuba rero nguhaye imbabazi ndaziguhaye pe kandi rwose nta kibazo mfite kuri njyewe. Hanyuma Fanny ndatunguye cyane ndetse ndanatangaye ni ikihe kintu gise gituma aka kanya uhita uvuga ati reka Samantha rwose wa muntu twari dufitanye cya kibazo gikomeye mite nihutira kumuha imbabazi. Hari abandi bakunda kumurushya ndetse no mu ex wawe yaramuruhije kugeza iyi saha ku buryo ikintu bita imbabazi kuri Samantha cyabaye ikibazo gikomeye. Okay, njye ntago impamvu nzimaye nihuse ni ukubera ko nanjye binabiciyemo. Iyo umuntu atagwaye imbabazi nyine ugenda umutima waremerewe bibazo byinshi. Ikindi cya kabiri ntago ari ngombwa ko umuntu yinangira umutima akwiye kuba baramugenza yuko nawe saba ari shyashya nanjye ntago ndi shyashya ibi byose yakoze nanjye nabiciyemo. Niyo mpamvu muhaye rero imbabazi byihuse kugira nawe nyine abashe nyine kwisubiraho kugira bimworohere. Sama nyuma yo guhabwa imbabazi umuntu bita Fanny mbese waje kuzimusaba utekereza ko ari bukubabarire? Ntago nabitekereza kuko wa mugani nkuko bivuze ngo mu ex we yaranduhije ntago niyumvishaga yuko ashobora guhita ambwira ati ndakubabariye numvaga wenda bigiye gufata igihe wenda bikagorana gusa birantunguye cyane kandi ndamushimiye pe ndumva mbohotse ku ruhande rwanjye na Fanny ko abantu babonye kiriya kiganiro cyanjye na Fanny turwana abantu bose byabateye nyine kunyibazaho pe bafite abantu b'abakobwa koko mukajya imbere ya kamera mukarwana nta n'ikibazo mufite numva nyine nanjye bimpesheje isura mbi ariko ndumva nishimye cyane kandi Fanny urakoze cyane kuba imbabazi nawe ndumva nuje mu mutima wagiye ntago bikimeze nkuko nari meze naragusaba imbabazi. Hanyuma Fanny umuntu bita ex wawe ndabivuga gutya ko mwarakundanye Kiruso yimye uyu mukobwa imbabazi kandi Kiruso isaha nge ndishuwa ko ari inshuti yawe ya hafi ndetse navuga ngo muraganira nubwo nyuma yo gushwana ariko uyu munsi mufitanye undi mubano w'ubushuti busanzwe. Yakubwiye ko ari ngiye mpamvu yimye umuntu bita Samantha imbabazi cyane ko wenda we adusana yatubwiye ko ariko Samantha yamwisimbwa ndetse wumva kiriya kintu Samantha mwitimbwa wowe wacyakiriye gute nk'umukobwa mugenzi wawe? Okay, nyine cyarambabaje ariko n'ubundi nubwo umuntu yavuga ikintu niyo cyaba ari kibi ntago umuntu bamuciraho iteka kuko rega nawe yabivuga nawe ni umuntu yabivuga rero kuba yamuha imbabazi ntago ari ibintu byabitangaje yazimuha kuko ntago umujinya nta kintu uzamumarira nta kintu wamumarira kandi waje kumusaba imbabazi muri we aba yumva bohotse we rero kugira inama namujyana bazazimuye kugira ngo nawe umutima we yumve bohotse. Sama iyi saha wenda Fanny nanagiriye wa muntu inama ati ndifuza yuko umu ex wanjye yatanga imbabazi. Iyi saha none iki kintu wakisabira Fanny cyangwa se wamubwira iyi saha mwicaranye wajyaga wifuza kumubwira kikubyiganira mu mutima ukavuga ati mbonye amahirwe yo kubona na Fanny namubwira iki kintu kikuri ku mutima? Ikintu nabwira Fanny ni umukobwa mwiza pe kandi yarahindutse. Iyo avuga ngo yarahindutse nkuko bishize avuze ngo yarahindutse nanga kubyemera nyine nkajya mubwira ati impamvu wahindutse ni ukubera uwo mukunzi wawe mushyashya ariko naje gusanga maze kubona ko atari yo mpamvu. Fanny yarahindutse mu buryo bugaragara pe bunagaragarira n'amaso kuko birantunguye cyane ngiye nabiha agaciro neza uyu mwanya twicaranye ko nkurikije ukuntu namushotoye nkamwendereza yicare yiturije nkageraho nza n'ibintu byo kurwana yiturije nabonaga yuko pe ari ibintu biraho ngo ndabiri bute birangira ariko maje kubona ko Fanny yahindutse mu buryo bugaragara. Namubwira ati courage akomerezaho kandi nanjye nifuza gukomeza muri no nzira nk'iya Fanny. Urumva ko yamaye urugero rwiza yaza gushyira hejuru nkanjye twese tuba tukiri muri ya nzira y'imiduruvango ariko ubu tuvugana Fanny yarahindutse nanjye ambera urugero
nanjye urabona yuko nahindutse nubwo bitararangira wenda ngo numve ibibazo mfitanye n'abantu byose birangiye ntuzi, ariko namubwira ngo courage. hanyuma Fanny benshi bagiye batera comment zitandukanye ati Fanny nta rukundo iyi saha afite, yacishijwe bugufi nuko yabonye mu diaspora. Ndabivuga amagambo agiye avugwa muri comment ku ruhare rw'abantu, niyo mpamvu atarashaka ubukwe, abandi atarashaka visa, ndetse ntago nareka kuvuga ko kuri Fanny havuzwe amagambo menshi agiye atandukanye. Abo bantu basubiza iki? Njye ikintu nasubiza abo bantu ntabwo ariko bimeze. Kuba narahindutse njye nabonye ibyo n'indi matari byiza, mfata umwanzuro wo gushaka umukunzi. Usibye ko nyine nafashe umwanzuro wo gushaka umukunzi, nawe aranyizanira kandi nta kintu kindi namukurikiyeho. Cyambere nuko mukunda kandi dukundana, nta kintu cyo cy'ingenzi nababwira. Sama, uyu mwanya rero ngiye kuguha devoir. Gira ikintu wizeza Fanny noneho muri kwa guhinduka kwawe, ndetse ari mu bakobwa wenda reka mvuge ngo wabaye bakwenspire, reka mvuge gutyo, sibyo? Ukavuga ati uyu muntu reka mugendereho, none ugira ikintu mwizeza ku buryo wenda ejo tutazongera kubona bya bindi byabaye bisubiye, cyangwa se ugiye na icyo utwizeza nka Samantha muri rusange. Ikintu nabwiye Fanny nuko yamaye urugero rwiza. Ikintu cya mbere ko ngiye nagiye mu mihindukire yanjye, nagiye nkurikiza ukuntu Fanny yagiye yitwara, uburyo yatangiye afite amahane nk'uko yakubwiye ati mbere yarirebaga akabona ari igine, ariko uburyo yahindutsemo nanjye niwo murongo navuga ko nagendeyemo, narahindutse rwose. Ntago nyira umuntu wa kera n'abatarabyemera bakivuga ngo wapi ngo ni ukwitwikira n'iki, bazagenda babibona uko ndabizi ko ntazongera gusubira mu buzima bwashize, kubera ko ibintu birangiye umwanya wabyo uburangiye ntabwo buzagaruka. Bagiye kubona no mihindukire yanjye bigaragarira inyuma yuko Samantha nahindutse. Rero abakunzi banjye narahindutse, n'abatarabyemera bazagenda babyemera, ariko uko niko kuri mbashije kubona abaha muri kano kanya. Yego. Hanyuma Fanny akira microphone ubaze Samantha ibibazo 5 ushaka kumubaza. Ibyo byose hari n'ibyinshi wifuzaga kumubwira, nabyo turabigeraho. Okay, murakoze cyane. Ikibazo cya mbere nabaza Samantha, sima uje kunsaba imbabazi koko wenda kubitekerezo byawe kugenda ikibute, wenda umbabare kuba ndi kubaza ibintu byinshi nubwo nagoye imbabazi. Nta kibazo kuyanze kuza kugusaba imbabazi, nuko nabonye ibintu twakoze mu kiganiro cy'ubushize, mbona rwose pe, mbona binyambitse isura mbi, kandi byagaragaye yuko n'undi ari njye nawe nagushotoye, ko waje witurije witonze wivugira makeya, nkomeza njye nshyira hejuru. Rero nabitekereje ndavuga ati bino bintu koko nakoze gushotora umuntu noneho niturije udafite n'amahane, tundi ko ibintu nabikoreye iki, nyine nsigara nicuza, ndafata umwanzuro wo kuza kugusaba imbabazi. Okay, urakoze cyane. Ufashe umwanzuro mwiza ko nanjye nicyo kintu nagendaga ntekerezaho. Abantu benshi barandakariye, nashirongera ndakarira ngo kuki ngiye ntatuje, kuki nabaye nkawe. Ariko cyambere na mbere turasaba n'abafana bacu imbabazi kurenza ibindi byose, kuko bataduhaye imbabazi ntabwo twatwicaye ahangaha, cyangwa ngo n'ibitekerezo byabo nyine bituma tuba duhumeka kugeza n'isaha. Okay, ese yo kuba sine kibazo nka buriya kibazo ataguhaye imbabazi byagenda gute? Sinjye kibazo atamaye imbabazi pe, nasenga Imana ikambabarira, kubera ko ngiye kuba naragize ubutwari bwo guhaguruka ngiye nkafata umwanzuro nkajya kumusaba imbabazi, nuko nafashe umwanzuro numva nabanje no kwitekerezaho. Ubwo rero kuvuga ngo atamaye imbabazi, namureka nkisengera Imana yo mu ijuru yambara ko yabibona yuko urubanza rwanjye rurangiye. Okay, byiza. Aho nta rubanza nagucira, kandi nuri kugucira urubanza mu aka kanya Imana imubabarire. Kwa ko burya ntago urimo n'inyama yigenga, uvuga ibyo rushaka kandi abantu babona ibyo bashaka. Gusa nta bindi bibazo cyane by'ingenzi mfite kubaza, gatube turekeye ahangaha. Subiza ijambo Sandrine. Samantha nawe nagire icyo akubaza ku cyo yashaka kumenyaho, cyangwa se byinshi yifuzaga kukubaza mu gihe mwari mutarahura. Ngiye ikibazo nendaga namubaza, nayo nta bibazo byinshi pe, ngiye namubaza, gusa ikintu cyambere gusa nuko numva mbohotse mu mutima, numva nishimye kuba nicaranye na wa muntu twahoze turwana tugira gute dufitanye ibibazo, nkambona twicaranye nta kibazo na kimwe dufitanye. Gusa ntabwo nabura ikintu nakubaza. Ikibazo nshaka kubaza, ese uko umaye imbabazi
wowe urumva ko birangiye ntabwo uzongera kubigara wenda ngo uvuge ngo nubwo nazimuhaye ko nyine muri abantu batanga imbabazi akagaruka bakivuguruza urumva aho zimaye zikuye ku mutima cyane ko Sandrine yavuze ngo kuki umuhaye imbabazi wihuse wowe uko zikuvuye ku mutima zimvuye ku mutima ko nari biteguye igihe kinini nyina naravuze ko igihe cyose isaha n'isaha uzazira kuzinsanza waziguha kuko nanjye byeze kumbaho kandi nawe si wowe niyo mpamvu naziguye byihuse cyane kubera ko byambayeho ni ukuri urakoze cyane kandi nagushimiye kandi ndanishimye n'umutima wanjye nk'uko nabivuze nyine ukomereza aho ngaho ko urwo rugero uri gutanga ni rwiza n'abandi batari ngewe cyangwa se bakimeze nk'uko nanjye Samantha wa kera nari meze bazagenda baguhindukiraho nyine basubire mu murongo neza urakoze cyane ikindi kibazo nakubaza uriya musheri wawe wa mugani nk'uko abantu bavuze ngo ibiki uriya mudiyasipora koko uramukunda wa mugani w'abantu cyangwa ni viza wishakira n'amafaranga ni iki Sama nabivuze kenshi ariko nawe reka mbikubwire ntabwo ibyo ngibyo nkeneye nkeneye urukundo nkeneye umusore utuje nkuriya nkeneye umusore ufite urukundo usibye ko na visa ntabwo nyishaka pe nshaka ko tuzibera mu Rwanda tugakundana urukundo rwacu rugakomera kuko ndamutse nanagiye abanyarwanda noneho bahita bavuga ati ibyo bavuze ni ukuri mpamvu bo ntanagenda gusa naba njyaye wapi ntabwo nagenda n'umunwa wabo wonyine watumye kugenda bipfa nimuyumve nari ntago mbatutse ariko n'umunwa wanyu rwose pe ntago nagenda niyo nawe ufite gahunda yo kugenda ntago nagenda kuko ndabizi ntago nabakira ariko nibyo pe urumva abantu bavuga yuko yakurikiye visa aramutse agiye bahita bavuga ati nicyo n'ubundi yishakiraga gusa ikiriho cyo ni uko Imana inyuranya n'ibyo abantu bibwira cyane abo ngabo babona yuko yishakira visa nibabona atagiye bazagera none bemere ko ari urukundo yishakiraga rwanya rwo kandi ruhari ke ntago babasi ko n'umukobwa wenda siko bimeze eko ntago basi ko n'umuntu ashaka gukunda undi aho mukunde hose wenda agafite ikindi kintu ashaka ariko adashaka visa cyane rwose bibaho rero bajye batekereza kabiri ariko nibutse ikintu buriya numva ndanone ndasetse mbere nyine nabaye bowad ukuntu ariko nibutse ikintu we Samantha ngaroye muri mudu neza kumbaza ku mugabo wanjye buriya mpaye isomo kandi reka nanjye mubaze noneho hashye hahereremo muri niko Sama bundi reka nkubaze kuki ubona nisaneshe ari ukankopera kwera ni gute ese ni simbyumva ngute nzana umugabo namuzana Samantha nakarakavuga ati fana shaka umugabo ansige mu bukobwa ntago bishoboka kandi imanukira naye mutatara mukunzi wanjye naraze kwerekana kaze mwerekane hasi ariyo mpamvu nukuri oya zise umusheri wanjye n'umushoramari nukuri pe hari n'igihe aba yagiye nka Dubai yagiye oya ntago nyine akunze kuba hari pe rero kubona yaraje agahurana nuko fana amaze iminsi yerekanye umukunzi we nago bishatse kuvuga yuko namukope nkahita muzana ubwo ngubwo ari ibyo ngibyo ntibyaba ari umukunzi wa nyabyo ubwo byaba byo gutwika wa mugana ubwo naba nagiye nkahita muyorana tivayo njye kwemeza abantu ariko impamvu namuzanye nuko nyine ari mbese niravuga ati ni nk'igihe cyari kigeze cyo kugira ngo mbe namugaragaza nago nagukopeye rero mbega yose ni hatari nese ubwo noneho ikintu kibazo noneho nkubaze impamvu watutse Kirosoni yihe wenda ibyo tubyirengagize nsubize kuko twahanye imbabazi byarangiye ahubwo nkwibarize wenda umbwire cyo mututse mwana ngo nimbwa buriya kuko ubwo natso ni wari ufite mani mugare Kiroso no kuvuga bitabinana no kuri kw'Imana zo Kiroso namuwagira Kiroso namuwagira iyo muvuze none nsigaye mbura ikintu cyo kumuvugaho gusa nyine nicyo natangiye mvuga hari igihe umuntu avuga ibintu cyangwa akora ibintu azi ngo ari mu nzira nziza nyamara arimo kwibeshya nanjye nabivuze by'umujinya w'ako kanya numva ko koko mbivuze ari ibyo ariko naje gusanga naribeshya nase umuntu w'umugabo ko nka Kiroso natinyuka kumwita imbwa mfite ubwenge buzima oya ntago iryo kosa narikora gusa icyiza ariko umuntu uri bakamara buci byavuga ngo umuntu ufite ibidodo muntu we bitebye muntu bamva inyuma pe mweva inyuma data nukuvuga ngo nakari gaciyemo gusa icyiza nuko nagize amahirwe yo kumenya yuko ndi mu buyobe nkagarukira igihe atera indi ntambwe yo kumva yuko nahindura ubuzima icyo nicyo cy'ingenzi ubundi shaka bisa pe
rwose nansenge unasubiye mu gakiza ibintu byose byarangiye ubu amena ariko Sandi hari ikibazo ngiye ntarabaza Fani ngiye kubwira ati uriya mu diaspora yawe ni cyo kintu yagukora ibyo urugahita umakinga sure yuko ashobora kuba gukunda atakubeshya nka bino by'iki gihe ko nta kuntu umuntu nkawe umukobwa w'umunyamahane umukobwa nkawe urabizi muri kiriya gihe umutetana pe utagiye wari ufite amahane uvuga nabi ugira uti kandi ikindi aba diaspora mba numva ngo bakunda gusambana hari abantu njye mbona bakana amafoto y'abantu bambaye ubusa ni ikihe kintu yagukoreye mu buzima cyatumye uvuga ati kabisa uno muntu arankunda oya ikintu yankoreye cyatumye nyereka ko nkunda yaje kundeba yirengagiza ibintu byose abona amahane yanjye yabonye nyine byose uko nteye arabyirengagiza aza kumvugisha ansaba urukundo ikindi cyakwiye ntabwo ari wa mutipe uza leta avuga ati mu minsi ngahe mubonanye cye cy'umweru muhite muryamana we yarambwiye ati shiri wanjye ntabwo nzabikora kuretse umunsi twabanye ikintu cya mbere namukundiye ubwo so n'umudiaspora niwe neko urabisiko ariko hamurimo amaraso ni umunyarwanda ariko ni umunyarwanda birantunguye n'ukuri kw'Imana ni umunyarwanda nyine aracyafite nyine aba diaspora ico myiza aracyafite nyine aba diaspora nyuma ngo barakaze ariko se ubundi bamugane baba baraguhaye n'ubundi niba baramuhaye ntago twabimenya ntago wabitubwira wabigira ibanga guhera ubu nguko yakona kwisanzemo ansabye n'imbabazi Sandi nuri hano arabizi nta kintu namuhisha naye babwira n'ubundi ntago wabitubwira inyuma ya kuri kamera nabwira n'abafana banjye bose naramuhaye ariko namuhaye rimwe basi please mumbabarire oya niko navuga oya Yesu oya ndavuze ngo yewe gafani oya ntago namuhaye ahubwo nababwiye ngo yiwe Fani warabikoze ntago nabikoze pe navuze ngo namuhaye naza nkababwira ati namuhaye rimwe mumbabarire nagize ngo waramuhaye ariko ngo ati mutegereze igikwe ariko ubu ngubu igikwe kirahari nzamuha nitonze n'uri nta hantu ngiye kandi nawe ntahagiye shane Fani kanwaza ikibazo ko hari ukuntu ngiye kamubaza ikibazo pe ko akeshi hari abatipe umutipe ushobora kuvuga ati ngiye ntago nashaka umugore tutaye twaryamana ngo banze numve ko nzabishobora ataramaye kuri Vance ati n'ubukwe bwahagara ntibyavamo wowe aramusakubwiye oya reka nagize kukubaza aramusakubwiye ati ngiye kugira ngo nkushake nkore ubukwe tubane niko ugomba kubanza kuma kandi koko watubwiye ko umukunda cyane wamwanga cyangwa wamuha mukunda cyane mukunda koko oya no se umukunda uvuga atabwo bitewe n'ukuntu mukunda oya mwitanga urugero kuri sheri wanjye ko yabibona nabi ahubwo reka tukore nko ku wundi muntu we nk'urugero umuntu umukunda cyane nyine agashaka kumuha Vance genza utera ndikumva bikaze nyine wabanza ko kukamwanga ukareba wabona byanze ukagenda ukamuha ufata umwanzuro uragenda ukamwanga urikumva arahiye ubwo namuhaye rero namuhaye nta diaspora ku oya Sandi uriya we hani subyumve nayo imbere ya kamera ariko ntago wape urabizi ntago namuha Fana bivuze nka asize akana ntago yabyemera ikigwara ku muntu wabikoze oya n'umuntu wabikoze abagaragara ntago bafite agasura nk'aka kanya ahubwo bafite amasani nk'aya ya do shawapi dasoni twite mutaneza abafana Sandiri ubu munsi unkoresho shasani mutaneza abo dusengana n'abafana uyu munsi unkoresho ikintu munsi nishimiye ni ukuntu we na Samantha muhuye noneho mugaseka nyuma ya bya bintu byose noneho ndashaka na Kirosope iyi timu ubutaha tuzakora ikindi kiganiro agomba kwigaragaramo kuko niba Kirosope Gasaro TV.